Shalom, ni AGUKA TV. Uko byari bimeze kose ni kibazo cy'igihe, Imana ni byose. Cyo sabwa no gusenga, igihe kigeze Imana byose irabirangiza. Hanyuma ikiganiro ni Be Open kuri AGUKA TV. Turi kumwe na bagenzi bacu hano, twatangira twibwirana. Ngiye banyita mugwa neza Derisi Sani. Amazani igira neza Pacifique. Uko mwabyumvisha hano dufite challenge. Challenge ukuntu iteye, dufite ibibazo 60. Ibibazo 60 ariko si ibindi bibazo, ibibazo byerekeye Bible. Uvuga ngo dufite ikibazo kuva kuri 1 kugera kuri 60. Ukuntu challenge yubatse uragitora nomero. Nomero umbwiye ndabifite muri phone, ndaza kujya nsoma icyo kibazo nikubaze hanyuma turebe uko bimeze. Hanyuma twagiye watubwira ikibazo, watubwira nomero. Nomero 12. Iki kibazo kirabaza ngo mukororombya uvuze iki muri Bibiliya? Mukororombya bishobora kuba bivuze ikimenyetso cy'amahoro. Deris, nawe uratora nomero wayibonye nka mugenzi wawe? Ndabona ntoye nimero 42. 42. Uvuga ngo 42 iravuga ngo uwabeshye Yosefu agafungwa ninde? Uwabeshye Yosefu agafungwa. Yosefu umwe warotoye inzozi za Farao. Ninde wamubeshye? Rasiona. Yona. Raza kureba. Twagarutse kwa Pasi urongera utora ikindi kibazo. Nta kibazo utora ndani. Nomero ni 56. 56. Ikibazo cya 56 kiravuga ngo mu bigishwa ninde wagenze hejuru y'inyanja? Mu bigishwa baye ni Yohana. Twagiye Deris, urongera utora indi nomero nk'uko bisanzwe. Ndabona ntoye nimero ya 10. Nomero ya 10 bivuze ngo ni ikibazo cya 10. Ikibazo cya 10 kirabaza ngo ni gute nyina wa Mose yarokoye Mose igihe abasirikare ba Egiputa bashakaga kwica abana? Ifike ko yaba yaramuhishe ingabo zikamubura. Yamuhishe mu be buryo. Buryo yamuhishe yamufashe nyine amushyira ahantu ingabo zitari bumubone. Rero zije ingabo zije ziramubura. Mu ishyamba se mu mazi se mu cyumba. Okay. Twagiye Pasi, urongera utora ikindi kibazo. Mirongo itatu n'icyenda iravuga ngo Yesu yapfuye afite imyaka ingahe? Yapfuye afite imyaka 30. 30. Nibiri. 32 turabireba nyuma. Twagarutse kwa Deris. Deris, tora ikindi kibazo. Okay. Abona ntoye ikibazo cya 4. Ikibazo cya 4. Are you ready for it? I'm ready. Imana yaremye isi n'ijuru mu minsi ingahe n'ibirimo byose? Iminsi 3. Iminsi 3. Twakomeje. Pasi, twakomeje na challenge. Ikibazo ni cya 59. Ikibazo cya 59 kiravuga ngo kuki Imana yarimbuye Sodoma na Gomora? Sodoma na Gomora ni agace kamwe mu tuvugwa muri Bibiliya twabashije gukorerwamo amahano arenze cyase ibyaha birenze ibindi. Icyaha cyakorerwagamo cyari icyaha cy'ubusambanyi, cyane cyane nicyo kintu cyarakaje Imana gituma iharimbura ubutinganyi. Ni muri iyo sanse Deris rongera utwara ikindi kibazo. Ubwo imaze ku bibazo bingahe? Bisabosti ikibazo ni cya kane kabisa. Ikibazo cya kane. Ikibazo cya kane uteye nomero. Nimero 15 mbaze cya 15. Ikibazo cya 15. Ninde wabatije Yesu? Yohana. Yohana. Right. You nailed it. Twagaritse kwa pass. Ikibazo ni cya 10. Ikibazo cya 10 pass kiravuga ngo ni gute? Ikibazo cya 10 wari wagitoye by the way ahubwo wagasubijemo. Toye ikindi. Cya 24. Ikibazo cya 24. 24 iravuga ngo ninde wihakanye Yesu? Numwe muntu umwaze maybe ni Petero. Petero. Yeah. Petero. Turaza kureba. Ubwo hasigaye ikibazo kimwe kuri buri ruhande. Urongera utora ikindi kibazo. Turagitora rwose. Ntoye ikibazo cya 23. 23. Yesu yakoreye iki abigishwa be basangira bwa nyuma? Yabakoreye ziko bwa nyuma barishimye babyina umuziki, ndakeka bari bamaze kurya amafunguro, barice babyina umuziki akadiho, ndakeka ari ibyo. Oya noneho action yakoze ikintu yakoze. Ikintu yabakoreye? Bwa nyuma. Yahinduye amazi divayi. Yahinduye amazi divayi. Ikibazo kikomeje kugorana ariko turakivaho. Reka nguhe indi chance ya nyuma. Hanyuma kuri icyo kibazo ngiye kuguhashura 3 uratoramo imwe. Yesu bwa nyuma asangira n'abigishwa bose yarabogoshe. Iyo ni rimwe. Sibyo? Yabogeje ibirenge. Iyo ni 2. Yabaguriye amakanzu. Iyo ni 3. Niki kizima muri iri? Yabaguriye amakanzu. Hanyuma ibibazo nuko byayemeze challenge y'uno munsi, ubwo turaza kumenya ngo wina ninde. Ikibazo cya 42 ariko mbere yuko dutangaza wina, ikibazo cya 42 ntago bagisubije neza. Avuga ngo uwabeshye Yosefu agafungwa ninde? Ni moka Potifari. Hanyuma ikindi kibazo kitari cyo ni kibazo cya 10. Ikibazo cya 10 cyavugaga ngo ni gute nyina wa Mose yamorokoye y'abasirikare bo muri Egiputa bashaka kumwica. Ukuntu yabigenje, yafashe akabasket amushyiramo amwohereza mu mugezi, atorwa n'umukobwa wa Farao abari umurera aza no gukura. Hanyuma ikindi kibazo ni 4 niyo itariyo nayo yavugaga ngo Imana yaremye isi mu minsi ingahe? Ubwangu Imana yaremye isi n'ijuru nibirimo mu gihe kingana n'iminsi 6. 6. Hanyuma ikindi kibazo kitari cyo ni ikibazo cya 24. Ninde wihakanye Yesu? Cyo cyari cyo yavuze Petero. Siko yavuze ra? Wamwihakanye ni Petero kuko yari yaraniwe yibwiye ngo inkoko itarabika 3 zabamwihakanye. Ahubwo ikindi cyari 23 ngo Yesu yakoreye iki abigishwa basangira bwa nyuma? Cyakindi uvuze ngo yabaguriye amakanzu. Wapi? Uvuga ngo yabogeje ibirenge. Cyatse kubivuga cyane. Ubwo bato nuko yari imeze wina. Ari ikindi kibazo kitari cyo nibutse. Ikibazo cya 12. 12 yavuga ngo umukororombya uvuze iki muri Bibiliya? Umukororombya ikintu uvuze muri Bibiliya ni umukororombya watanzwe nk'ikimenyetso igihe Imana yamaraga kurimbura isi mu gihe cya Nowa. Yarabwiye Nowa ngo yubake inkuge, maze kurimbura isi ikoresheje umwuzure. Itanga ikimenyetso cy'umukororombya, ikimenyetso yuko Imana itazongera kurimburisha isi umukorombe. Ikibazo kindi cyari cya 56 isi amazi. Ikibazo kindi cyari kitari cyo ni ikibazo cya 56. Yavugaga ngo mu bigishwa ba Yesu ninde wagenze hejuru y'amazi? Avuze Yohana, ariko yari Petero. Petero niwe wagenze hejuru y'amazi, ariko agezemo hagati nawe yarashidikanyije, yagize ukwizera guke atangira kuhama, ariko Yesu kuko yarari ntacyo yabaye. Ciao, murakoze cyane uko byari bimeze kuri no challenge. Hanyuma wina ubwo ngubwo pasi high five. Byagenze neza, ubwo no guhugurana nawe bagize neza. Uko bimeze kose no kwimprovinga, ndakeka ko hari icyo umenye kuri uyu munsi. Murakoze cyane kubwo umwanya wanyu. Ciao.